yacyo ya kabiri bitewe nuko hari byo yabonye ko agomba kunoza natwe rero muri ubugendo mu byukuri ntago none tugiye kugenda twenyine birumvikana ko urugaga urwego runaka tugiye kujya turwiyambaza kugira ngo mu bitabo tuzajya twandika na mbere yuko tubyohereza amacapiro nabo bashyiraho akabo mu kubinoza bityo tukizera ko mu byukuri kuba izi nzego zombi zigiye gufatanya muri urugendo bizarushaho kugira ngo ibitabo bisohoka mu macapira yacu cyangwa se ibitabo twandika navuga noneho bizaba biri ku gipimo gishimishije nubwo ibyo turiho cyangwa se ibyo dukoresha uyu munsi nabyo navuga yuko abahanga bagerageje gukora iyo bwabaga ariko ikintu cy'ingenzi nuko na rwa rwego rw'umfatanye bugiye kuzamura standard cyangwa se urwego rw'imyandikire mu bitabo cyane cyane atari kuvuga ngo content ahubwo no kunoza uburyo cya gitabo cyanditse haba mu kunoza ururimi ndetse n'imyandikire yarwo akaba ariyo mpamvu rero mu by'ukuri turi aha ngaha kandi nk'uko nabivuze tukizera yuko aya masezerano y'ubufatanye tugiye kugirana tuzafatanya gukurikirana yuko ashyirwa mu bikorwa umunsi ku wundi numva ari ibyo ngibyo navuga mu ncamake ariko na chairman ndetse na Joseph Bod twabaha umwanya bakagira icyo batugezaho mbere y'uko tujya gusinyiza inyandiko dufitanye imbere yacu murakoze ndabashimiye abanyaburayi ngira ngo mwonyitse bagiye batwita bavuze ngo ushaka guhisha umunyafurika ntahandi wamushamusha mu bitabo ibyo rero turashaka kugira ngo turwane n'iyo mindset change ibeho abantu bakunde gusoma bakunde kwandika ibitabo ariko nyakubahwa DG ibyo byose ntabwo twabigeraho turi twenyine muri Rwanda Leta Federation ariyo mpamvu twiyambaje rero kugira ngo muri urwo rugendo mu bikorwa byinshi mufite byiza byo guteza imbere umuco wo gusoma muri iki gihugu cyacu umuco wo kwandika muri iki gihugu cyacu ubashe kugerwaho abana b'u Rwanda urubyiruko abanyeshuri intore z'u Rwanda mu by'ukuri zikure ari intore mu by'ukuri zandikira u Rwanda tubere nka babandi tujya tubona hanze y'igihugu kugira ngo byayobeye kubera gutatira igihango ubundi nyine biranira kuriya igihango cy'u Rwanda iyo tunagiye mu mateka y'u Rwanda abantu bakajya mu mateka bakareba abana b'u Rwanda batatiraga igihango kera cyakwicaga rero ni byiza ko abantu basoma ibitabo byose twanditse ariko n'ubisubiza abantu ku isoko basubiza ku isoko bikabahindura abantu bazima abantu buzuye bodi irimo abantu b'inzobere mu kwandika ba Muzehe Mugesera barimo mbega abantu batandukanye bashobora kujya inama ariko twasangaga koko ari byiza ko dufatanya namwe kuko nk'uko yabivuze burya ibitabo bijyanisha mu burezi igihe cyose iyo usomye igitabo ntubure icyo ukuramo uburezi rero bunahera hasi kugira ngo nibura tugire iyo mikoranire twibwira kandi tubizeza ko rwose twe turahari icyo muzakenera cyose ariko natwe tuzi ko tuzabakenera mu by'ukuri ni ikintu usanga kiza kurangira habayemo nk'ikintu cya win-win situation hagati yacu na REB kuko niba REB ishinzwe uburezi tukaba tuzi ko no kwandika ibintu no gusoma ari uburezi ubwabyo twumvaga rero ari byiza gufata hanyuma tugira Imana Richard wari waje kubibasaba atubwira ko mwabyemeye aba rero ngira ngo mbibashimire cyane kare na bagenzi banjye bantumye ngo mbibashimire cyane kandi tubizeze imikoranire myiza